Hari ibirenze se? Oya, nta birenze. Ese ngiye ko nazanaga amabebi bakamuha urukundo, amabuja n'umukobwa afata kuraka. Ubuse ngewe sinazanaga amabebi nanjye nkamuha? Ese hari ibintu birenze? Rero munsi y'umwana ku gapu. Ariko reka nyamara ashobora kuba ari bose. Gapata yagiye za. Gapata wanjye, bosi wanjye. Sobuja arihe? Haragiye, agiye kuza. Gusa tukaba twicaye. Waretse tukaba twicaye mu gihe agiye kuza, kuko tumutegereza. Mbakingurire mugende nabi. Z'amasuku nk'iyi. Niko babaye. Abakozi bo mu mago rero. Wishyira hejuru kurusha. Ndabizi abashyitsi batuje, mwumvise ngo baratuzanye abashyitsi, ariko bosi ko azararira, ndabaha intebe mu buhe buryo? Mwana mwicare, mwicare. None se gapata? Papata. Ese ubwo araza? Araje, araje. Ambwiye ngo araje. Papata, ni iki cyawe muvandi? Shaka chéri nari muzanye ko yarandakariye ngo nariye uyu mubebi, ngo nariye uyu mwana, ariko nanjye nazanaga ababebi akabari. Gapata bosi wanjye. Stop! Uburiri bumwe wowe. Gapata ni bosi wanjye. Uri Nawe umuzamu. yaje amabebi, ubu si ababebi, ababebi. Egereza bose wawe, uri umuzamu. Ndi umuzamu, ariko ngomba guha bose agaciro. Ntabwo nari bosi wanjye gushira umuzamu mwiza. Ariko abasitari muri biki, we ko mubona ku ma YouTube? Niba narimutse, ntabwo nabaye sobuje njyewe, ntabwo nabaye bosi wawe. Sinajye muri sikorasi navanye ibikise muri taciri. Ariko sebuje ari muhamagare kuri telefone. Araje. Muhamagare kuri telefone sebuje. None se yaramuhamagara, ni umukozi we. Urumva njyewe umuzamu yansuzuguye. Ndanabanza igiye kogereza amasahani. Mwongeye kwirirwa neza abakurikiye Gino Media TV. Rero nk'ibisanzwe uyu munsi twagarutse ku kibazo cya Gapata na Yaka. Twasanze Yaka yasuye Gapata. Ese mwaba mwariyunze, cyangwa se ko mwazanye umukobwa uri hagati yanyu, ni we wateye ibibazo byose biri hagati yanyu, yaje kubunga, byagenze bite? Yaka, uyu mukobwa wazanye hano ni we mucamanza, byagenze bite ko? Gapata yaramuzanye, asohotse gato asanga ndi kumutamira. Gapata ararakara, abigira big deal, abigira ibintu bya danger, ariko nanjye nazanaga amabebi tugasangira. Sister wacu, nta nubwo namubara nka chéri, ni mushiki wacu, yagira icyo yabivugaho. Ariko se ubundi murapfa iki ko muri abavandimwe mwasangiye akabisi n'agahiye? Ariko mbamubwira. Mwese kandi nkaba mbakunda. Nyine, noneho Yaka yabonye ko yaje wenyine sinamwumva, none yakwitwaje mu Oya, nashakaga Oya, si yuko ukunyitwaza rwose, chéri mwese wawe ni wowe mbakunda. wamuzanye, nashakaga yuko azagakemura ikibazo imbere y'Abanyarwanda. Tujye tuvugisha ukuri ko wamuzanye muri ghetto, uzi ko turana ku buriri, tuba mu gashamburete, nta kindi cyumba gihari. Wari uri kubona yuko uramutamira, ndi kumva ngewe ngaceceka ngewe. None niyo mpamvu bamwitwaje kugira ngo muzane usabe imbabazi, byumvikana neza. Kugira Wamwitwaje. ngo urujijo rurangire imbere y'Abanyarwanda. Bivuze ngo nimba ndi kubyumva neza, uyu mukobwa mwese yarabahaye, bikaba ari byo byateye imvururu ziri hagati yanyu. Uyu niwe wari wamuzanye, Gapata yaramuzanye ko twararanaga ku gitanda kimwe, nanjye numva ko namutamiraho. Gapata rero abigira big deal, abigira ibintu bya danger, niyo mpamvu muzanye imbere y'Abanyarwanda kugira ngo akemure iki kibazo. Ese muko ibyo bintu byaba byarateranyije bano basore uko ari babiri? Kuko ubushize ndibuka twahuye urubanza rwabo n'ubundi rwabuze gica, banze kwiyunga. Ese wowe uraza kubafasha iki kugira ngo biyunge aba bantu bapfuye wowe? Bose ni abavandimwe kandi basangiye akabisi n'agahiye. Ni ibintu bagomba kumvikanaho bose, kubera ko ndabakunda bose, ni abasheri banjye. Ni ukuvuga ngo bose wabahaye kuko wabakundaga? Cyane. Nahise Gapata yari chéri wawe, ku buryo wavuga ati Yaka yaramuriye, none nanjye numva na bimbabaje ku buryo natamubabarira, cyangwa se uyu mukobwa yaje mbese ngo abunge? Nyine nk'uko ubibona, ni ibintu Yaka yateguye. Yagiye nk'uko ubushize namuzanye, Yaka akanca inyuma, yongera amuzana kugira ngo amufashe kwiyunga njye nabo. Gusa njye bose ni muri ntabwo nabashaka no kugaruka. Reka nari namuje no kugaruka gusa kuva bazanye ahangaha, ubwo sinzi icyo bitwaje. Gusa yakagenda cyangwa mubwire ko uyu munsi ndashaka kukubabarira, ndaza kukubabarira uyu munsi pe. Ariko njyewe uyu mukobwa narakumva. N'Imana itanga imbabazi. Njyewe N'Imana itanga imbabazi. Niba twarasangiye umubebi, urumva ko ari big deal, wabigize ibintu bya danger. Ngewe ngusabye imbabazi, nanjye wariye umubebi wanjye. Niba narariye kuri uyu mubebi rero, twagiye dusangira, tujye ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo biryoha bisangiwe. Noneho wari waje kugira ngo ujye no kuyanyumva ko bijya bisangira. Gusa mva mbwire Yaka, uyu mukobwa simwirengagije, nzi urukundo yaduhaye twese, ariko kubw'iyo mpamvu wamuzanye, kubw'iyo mpamvu watuzanye, rwose njyewe maze nakubabariye. Gusa uyu mukobwa niba mushaka gukomeza gukundana nawe nuko ni gusa madamu aho nabimenye nawe bizaba ari ikibazo. Njye mbaye nkugiriye inama kigabo. Kora bariya mubebi wamushinja, urabona umubebi atari sawa nose ari ukugira ngo mutamire wenyine turi ku buriri bumwe. Cyangwa se ubundi ari we na madamu aba mwiza nini? Si madamu si we mwiza? Wagiye kumushaka atari we mwiza? Keza wayakase. Keza wayakanye. Gusa njye ninongera kukubona mu bandi bakobwa, icyo nzi cyo nanjye nzaguca inyuma njye kureba umugore wawe. Ndabikubwiye n'abanyamakuru babyumve, bakurikiye Gino Media TV babyumve. Njye Yaka nimubonana ninongera nkizana n'umukobwa muhaye imbabazi, ninongera nkamubonana n'umukobwa wanjye nifatiye, mbabwize ukuri, mbivuze babibona Abanyarwanda, nanjye nzajya kuri Keza wa Yaka nawe nashaka byumve. Icyo narenzaho, njyewe Yakamwana ntabwo ndi indaya, ariko ndi umukiriya wazo. Ikibazo cy'indaya, ntabwo zikopa, bitwa babanzu yame. Kubona indaya rero tutazikopa cyangwa se ngo zitwinike, ushobora niba nayabuze nayabona nkayazana, naba nayabuze ukama. So indaya muri rusange ndabakunda, ninafurahi sana. Subscribe, comment and share. Call. Fata hano. Papa. Yes, nk'uko mubireba rero, Gapatana yakaba amaze gusa nk'abiyunze, ariko ubunze koko rero wari wanabatangije. Ese mukobwa witwa nde? Watangiye wibwira n'abadukurikiye Juno Media TV. Njyewe banyita Uwineza Belinda. Ese Belinda, koko niwe Gapatana na yakaba barapfuye? Ndabona ariwe birangiye unabunze. Ese urabivugaho iki kugira ngo bashwane? Kuki utabikumira mbere yuko biba kugeza ubu ngubu? Njyewe bose nari nabakunze ari nk'abasheri banjye, nyuma biza kuzamo ibintu by'induru. Nari naje aha ngaha kugira ngo mbumve. Bivuze ngo Yakane waguhamagara akubwira ati ngwino ujye kunyungwa na Gapata w'umuvandimwe? Gapata Yaka yarampamagaye ati nze mbunge n'umuvandimwe, ko ngo Gapata yari yamwirukanye. Yes, urabikoze rero, urabunze. Gapata, hari ingingimira ugifite kuba wabariye Yaka, cyangwa bimeze bite ku ruhande Njyewe rwawe? Yaka nk'uko agarutse, njyewe Yaka namubabariye. Gusa icyo nashaka no kuzongera kumubona ku bakobwa. Oya, none se chéri wawe ko muzanye, my friend, ko akemuye ikibazo, niba yarampaye nawe akabona? Rwose ikibazo N'umuntu turagikemura. w'umuvandimwe. Turagikemura, tugiye gukorana neza. Aho mfashe, aho uzafasha nawe uzamfasha, nanjye aho uzankenera. Tujye dusangira nk'abarya b'imbuto. Nk'uko twabanye ku gitanda, tukarya twajyaga tunaburara. None se ko twabanye inzirakarezi mu kigo cy'abasazi kandi turi bazima, ariko bakatwita abasazi? Kugira ngo tubone Tugomba uko tubaho. gusangira n'amabe. Buriya dufite ingendo reka tuzanye ubuzima bwinshi. Twigeze kwisarisha tujya indera kugira ngo tubone ibyo kurya, kuko twabonaga muri ghetto byatunaniye. Yakwingu niba wanetse watetse. Wumva wageze indera uri kwisarisha? None se wowe? Yewe nari umusazi OG original, nari nasaze rero ntabwo. Yarambwiye ngo twisarishe, ngira ngo ni imitwe, naho we yasaze bya nyabyo. Wari ukwisaza rero. Njyewe twari kwisarisha ngo mbone ibyo kurya. Gusa ngenda kubabariye rwose Yaka, ubwo gahunda ni iyo ngiyo, tugiye kujya gufata njye na Yaka mu Gino Media TV abayikurikiranye, njye na Yaka tugiye gukorana imikoranire buri Gino munsi. Gino what? Gino? Gino Media TV. Gino Media TV. Bajya kujya babona Yaka. This is Gasore Pacific Simbikangwa kuri YouTube, utanikuta hapa kuri YouTube, subscribe, ukanda ku nzogera, comment, kugira ngo mujye mukomeza mukurikirana ibiganiro ngenda ntanga. Abafana banjye muri rusange, coup de chapeau, thank you very much. Yes, abari bakurikiye Gino Media TV rero murabona ko birangiye biyunze. Tukaba tunabashimiye ko nk'abagabo bafashe icyemezo kizima. Gapata rero warakoze kubabariye Yaka. Oya, nta birenze. Yaka ni umuvandimwe, yakatuzaniye amateka menshi y'ibyacu rwose, birangiye ku mugaragaro. Gusa abakurikiye Gino Media TV, mugiye kujya mubona njye na Yaka noneho kenshi mu bitangazamakuru turi kumwe rwose.